ufite gahunda naze duhuze nitwe muhuza let's go ufite gahunda naze duhuze nitwe muhuza ndacyari mu gafu kakarengane mbona abanzi barimo baririmba ibintu bicamare nzabakoma paka bibare amanzi banje baranaganje bafite gahunda yo kunganza nabaye hiti y'abamarine ushaka kwamamara ririmba Juda no time se iyo ubaze ukabara imodoka ziri mu gihugu cyangwa se motari ziri mu gihugu nawe uri imwe muri zo nanjye ndi imwe muri zo ikintu gihari nukuvuga ngende motari wemewe no official n'amajire n'ibiki byose ndabifite n'ibyangombwa byose n'amakaske bro ufite kaske z'abakiriya zisa neza nagira kaske imwe aho ngaho wangu najye mereza kaske kamwe ubundi mbanze ndiye ngende motari man sibyo uziko nta mikino ufite se ko kuri seri ndi seri kandi kanunze man kazi karanu usubira kanye ko kujya studio stose man ibintu byose rega no kubifatanya Nusu yifite umugore nago mubonera umwanya. Uyu niwe mugore wanjye. Ogwan. Tati motari wallahi. Ye. Bariri batemos. Mufata kapaike faster. Location ni nirabera. Turapurika paka tondo mu gitondo ni sazati. Bisobanuye ko umuntu wamaze gufata location. Uhita umugeza aho agiye. Na stress. Ikintu kibagiye ariyo mubwiye ati fata kapaike faster. Ahita aza kukureba. Location ni naho ugiye. Tribo ibira habagiye. Akapurika aho abagiye. Bikageza tondo aho abagiye. Sibyo? Ese waba warabuze aho ugira amategeko y'umuhanda no kwimenyereza gukora ibizamini online kubera akazi ukora? Igisubizo Action College yakikuzaniye. Urasura urubuga rwacu ari rwo www.actioncollege.rw ubundi ukiga amategeko y'umuhanda wanakoraho ibizamini inshuro nyinshi ukimenyereza gukora ikizamini online. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero ziri kuri screen. Action College, your success is a priority. Inaji. Ladies and gentlemen, mumezemte. It's your boy Ozeking, the baddest man there. Biggest street promoter, the one and only muhungu w'abanyarwanda. Mumezemte. Amajyepfo amajyaruguru uburasirazuba uburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali mbakubise icyo bita shout out. Uyu munsi rero nabazaniye umuhungu mukuru mu muhanda. Imihanda ya Kigali. Uri ready? Uri ready? I'm ready. Man, it's a swag, brother. Swag. Uri ready? Okay, tangira ubatamu. Mufata kabaike faster. Location ni Boston Hotel. Turapurika paka tondo. Mu gitondo ni sazati. Bari kwisaka nayi kimera. Buri wese arazagariziwe. Mbogege mesire nama. Mbonya gatoto kaguyemo yo popo to twagariye. Banyobora mu gace kibanga. Fullback timu mufuka. Triponi hanirabera. Dushaka guhindura ibiriho. Uwo tutari kumwe nacagasheni gang. Iyo shori yashatse kuzana zaganda izagazi yirenge. Ngabahungu ubashe kucyangwa imbogege zikanuye amaso burizi paki umwanda gusa shiti higa dutambuka sweeting igisore cy'iki metis gang Coxy Juda Yeng igisore cy'igiti kibogari. Okay, tangira ibwira abanyarwanda n'abantu bagukurikiye n'abantu bakunda street talent. Nitwa Judango. Iryo zina ryanjye nkoresha mu buhanzi ariko amazina yanjye asanzwe ntago ari Judango. Umuhuza Rwibutso Junior uzwi ku izina rya Judango. Ukabura umuraperi w'imyaka ingahe? Okay, basi umaze mu muziki imyaka ingahe? Ni umwaka nabyadanje. Ladies and gentlemen, mwabyumvise twakiriye umuhungu mukuru umaze umwaka mu buraperi ariko waba n'umuririmbyi? Byose byaterwa. Buriya muri ukuntu ibintu bimeze nyine kuri iki gihe ibintu byose uragerageza ugakora. You gonna try? You try? Yeah. Yeah. Mani none ndashaka ko uzana vibe man z'abaraperi. Ukagira vibe z'abaraperi. Urafata? Mani umwaka ni mwinshi. Aha boro basaba experience n'umwaka barabara. Hari n'ije babara amezi 6. Rero ni ufite umwaka wa experience mu bibora. Nizere kuri tayari. Urasinshonje buriya. Urashonje? Ngatubwira ukuntu ushonje muri rap zawe. Oya nabyo danje ni joke to. Ni joke nago ubundi umuntu w'umuririmbyi agomba kubaho ashonje. Uri umuririmbyi cyangwa umuraperi? Ndi umuraperi nkaba n'umuririmbyi byose ndabikora.
Yo wagwan. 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 Barambwiye ngo ufite na karate wana day let's go. Okay. Bambwiye ko ufite indirimbo yitwa Wagwan. Yes. Banza udutemo. Wagiye Wagwan. Aha. King the master mu barasta nkaba master mu barapo b'u Rwanda ndi king nabyaye umwana bose batunze ngabo yakatiye ni rudende murabizi nabyaye umwana iyo maze mutuma amazi injyana yangize umwama aho nyuze hose banyita king wagwani maji nikiwazo umbwira mbona urici nuzana zagara ngenda kureka wibuke ko ngiye mfite nakaraka let's go turi ku cyaro kubona ni struggle naba batoto dutanamo ibo niziswizira twicira vuko nago bibaho basinya bavamo wagwani ese ubundi wariya mandazi wagwani nzanira imbadu gabanya ubugariye wagwani ngo kripau turi ku cyaro kubona ni struggle naba batoto dutanamo ibo niziswizira twicira vuko nago bibaho basinya bavamo wagwani Turashaka noneho mani so tubwiye ku mbada ngo bareke imbada bazane ubugari dubwira imbada niki imbada nyine duha amakuru ku mbada amakuru y'imbada nyine imbada ni igiki imbada mani zira boro zimeze nk'ibino bidufu by'amandazi suzizi imbada urayizi nyine already urayizi imbada ndayizi tubwira imbada rero banze tubwira imbada mani dusangize ku mbada ku bantu batazi imbada unayishyire mu bwinshi ubwo mu bwinshi abari mu bwinshi bw'imbada subuzi ubwo ni ibibada no Subushaka gusemura ibintu hano tutari kuvuga amana. Okay, njye navuze imbada. Ibyo bintu by'ibibada ntago mbizi tu. Dutema imbada ni iki? Imbada mani ni bya biboro by'ibidofu tusubize. Oya ntago mbizi. Rero bino biboro bakora mu ifu niba ari izingano by'ibirindazi tu. Okay. Nibyo bita imbada. Yes, wisesengura ibindi ngibibada no. Oya aho ni mu bwinshi. Nta kintu kitagira ubwinshi. Nta kintu kitagira ubwinshi uretse amazi nyine niyo uvuga ngo amazi amata akaba amata inka zikaba inka sibyo ariko nyine niba tuvuze ngo ibibada biba ari imbada imwe twagize nyinshi so ufata se so byemeye se sibyo soko ndabyumva ma okay ngaho noneho ubwira abanyarwanda babwira ikintu babazaniye kuko arambwira ati Oze King man mfite impano mfite boro nshaka guhereza abanyarwanda mfite boro nshaka gushyira hanze mfite boro nshaka kumurikira abanyarwanda rero uyu ni umwanya wawe akari ko kanya kawe kugira ngo ushyire ibintu byawe hanze kuri street talent urabizi ni Shompa Class icyo tumaze no kugaragaza impano z'abanyarwanda impano z'abahungu babo zabo zigaragariza impano z'abakobwa zabo zigaragariza hano ni kuri display ni kuri projector aho tugaragaza boro z'abapepo igihugu cyose kimbona okay ngaho batemo rero babwire batemo babwire nyine impamvu uri hano impamvu ndi hano ndasaba support buri munyarwanda wese ushobora gukurikirana channel yanjye agasapotinga nko kugira ngo nanjye nzamure urwego rw'imano yanjye ndo upcoming ariko ufite imbaraga zo kuba yakora icyari cyo cyose mumushyizeho umutima ni ukuvuga ikintu gihari ndashoboye ariko kandi nagushobotse ndashobotse urashoboye nanashobotse ndashoboye ndanashobotse harabura namwe kugira ngo mushoboke bese bashoboke bagutamo bashoboke banamo baragutamo nyine ufite iki mfite track nyinshi zitandukanye okay nukuvuga umwanya wacu no kuririmba no kubwira abanyarwanda ibyo ufite kandi kubabwira ibyo ufite nuko bibereka nyine ubibaririmbira okay fine Have winsama champagne nagusabye agafe mubanza kungigiza kesh mutayahuzu bro none kafashwe muri hood reka nze mbate yahuzu fefek nigni yahuzu na ishnigni yahuzu bushnigni yahuzu na buretse fake what fake ishni yahuzu fake nigni buretse uvuze ni ish Kevin for sure muraziranye se ubundi mbere yo kumubifi man uzise ngiye man yaba tipe kubera trapish nyine ituye hafi yaho nuye kubera trapish ituye hafi yaho nuye man stu twagiye gukorera yo nyine tu man afite no mu manager wo mu fucking ubu kuvuga ikintu cyari gihari twagiyeyo umutipe atwiyeho birenze man kandi muri no
muri zino njyana zacu twumva ko kugira ngo izagira aho igera nuko twese dusaba gusapotingana. Niba umuntu aje akugana akwereka urw'ibyo ukora ko kubera ko akavura duhindure lokasiyo dukomeze fake ni yahuzu wa Judango Jam na Mostiki Kigali yaramamaye nanjye naramamaye mureke tuyicakaze dushaka imirongo n'inote je ninduri buduhagarike kubu noneho na parido je kubu nambabazi ngahubwo ubumagaze magazine unyitambika ndamukoma karachini kofe je nibinjabuka je ndamukoma n'amakofe nzemera mare n'amagara abanzi badashaka ko namaramba komanya imitwe nge nzamamara wa pupudi tuzamamara na Mary Wine uzamamara na nya bazakumva na Kacyiru bazakumva si tuzamamara si tuzamamara mane no mugenge ndikora kuno nuye narukai tuzamamara ibihanganze duhangane n'abaturwanya badashaka ko twamamara hesti tuzamamara askiski shije listen tuzamamara askiski tuzamamara have winsaba champagne champagne bro yeye ewana mumbwira umuntu twazanye uyu munsi cyase umuntu twakiriye umutumirwa uyu munsi wo bita Judango official muri kumwumva mute Judango are you okay? I'm okay. Sure? For sure. Uyu munsi kari insazi ko hari bushye hadashya noneho Judango uyu munsi ntabwo nshaka ko tuganira ibintu byinshi ahubwo nshaka ko bakubita imirongo gusa ibintu by'ibitraka gusa bakubita imirongo gusa ready? I'm ready. Okay batema kandi karongo ufite gahunda naze duhuze nitwe muhuza let's go ufite gahunda naze duhuze nitwe muhuza ndacyari mu gafu kakarengane mbona abanzi barimo baririmba ibintu bicamare nzabakoma paka bibare abanzi banje baranaganje bafite gahunda yo kunganza nabaye hiti y'abamarine ushaka kwamamara ririmba Juda no time truze bro igihe kuri nge n'amafaranga let's go no time igihe kuri nge n'amafaranga let's go wabaye hiti y'abamarine ushaka kwamamara ririmba Judango oya wabaye hiti y'abamarine nabaye hiti y'abamarine ushaka kwamamara ririmba Juda ushaka kwamamara ririmba no muhungu ariko se ubundi Judango home nihe kavukira undi home man street n'ubundi to wabyawe n'imihanda for sure ubundi gereka ngurabure urumva ni umwana w'imihanda bro okay ntago rika ababyeyi banjye ari umuhanda nuko nyine nizahaso uzankoresha interview yindi yabyo yo kuvuga ngo Juda ni muntu ki yes man ngiye uri kunkanga ahubwo abantu badukurikiye muri kwibona gute Judango ahagaze gute wagwan let's go wagwan wo bomba crate wana day let's go je wambwira ibibo ese barundi aracoma wapi witam ni vibe zanjye hari indirimbo na indirimbo mfite bayita ibyapa bro bayita ibyapa ni track akirina ibyinjyana ikoramo isuku idasanzwe aka wa Judango ikarage mind ya business na music ukarage ibyana amaraundi uparika amavigo na benzi birangire wiswe Billy Benz ogwan ibintu muri kubyumva mute ese bayishaka bayirebe kuri YouTube video witwa nde kuri YouTube witwa nde Judango official yes ibintu ni wanene okay ladies and gentlemen rero nababwira yuko umuhungu nakiri uyu munsi ku mihanda ya Kigali bimeze neza ibintu bimeze neza ikindi nshaka kubasaba mujye kuri YouTube channel yitwa Judango musubscribing ubundi mutibagiwe kuri Ozeking TV turi ni partnership na Homechiri Tag Me TV uyu munsi turenda kongeramo kandi kana ariko tuzakababwira ubutaha gusa mbabwira yuko ukeneye ahantu ho gusohokera heza wajya Boston Villa Motel
ukeneye ahantu wakorera ubukwe hasa neza wajya aho bita Gabiro Club iherereye Rusororo. Ukeneye gukoresha massage wagera kuri Ange SPA massage iherereye Kibagabaga. Nanababwira ngo Action College ni ryo shuri ryonyine rigufasha kubona certificate mpuzamahanga, kwiga indimi, kwiga amategeko y'umuhanda na provisoire na perime bakora rimwe gusa. Umumotari mwiza ukugezeho gahunda yegera y'amahoro bamwita Judango. Nanabibutsa yuko uyu muhungu ari motari. Umumotari mwiza ni Judango mugezeho muri gahunda yegera y'amahoro. No. Judango. Uyu ni umumotari ukorera mu mujyi wa Kigali utwara moto neza. Ewana ari mu kazi kose. Suri mu kazi kose. For sure. Umumotari mwiza wakugeza mu rugo amahoro. Make gahunda yegera y'amahoro ni twa Judango n'ahandi. Wize muri Action College. Action College ni ishuri ry'icyitegererezo. OG. Noneho Judango turi gusezera abantu bacu. turi gusezera ku bantu bacu. Ndagira ngo mbabwire ngo Judango banzu batema akaziki ubundi babwire mukore subscribe kuri Oze King TV show mpaka last. Umwari niboneye umwari wanyeruriye ye ni gaira wangati ye bro. No. Let's go. Let's go. Umwari wanje bamujyanye nahawe nari yibyanje. Bebe ubundi wowe nkande. Bebe ndibuka. Class nami byunguka. Fita abafana. Every time uhorumbaza koko. Nifturabona. Eyiwa Judango niko gahinda ufite mbese. Bebe ndakwiyemye. Yeah. Let's go. Yeah. Umwari ndamwiyamye, umwari ndamukatiye. Ndagukatinze baby ndakwiyamye nkura ubwo bushit. Ako no mukobwa ubwo ni ex uri kubwira. Ubu ramubwije ukuri hano kuri kamera uze kumubwira ati ex ndakwiyamye, ex ndagukatiye. Ex ndakubonuje. N'abapeti bataramenya ubwenge bwa peti. Peti ndakwiyamye iyi ntago ari beti y'abapeti. Komeza. Peti ndakwiyamye. Sinkopeta n'abapeti bataragira ubwenge bwa peti. Peti ndakwiyamye iyi ntago ari beti y'abapeti. Oji. Nagakora n'ibipeti. Nose peti buretse ngubaze. Umupeti utaragira ubwenge bwo kwigurira agapeti nakozaniho stress. Ariko nitamo. Unitamo? Nose. Reka babwire. Kwitamo bijyanye n'iki? Bijyanye nyine n'utubiya. Bias. Biya ni y'abagabo man. Nta mugore none se wose urumwe biya. None se ikibazo nibaza ko bavuga ngo nagutwara wanyweye kandi ukaba uri umushoferi. Bimeze bite wagwa? Nose iyo ubaze ukabara imodoka ziri mu gihugu cyangwa se motari ziri mu gihugu. Nawe uri imwe muri zo. Nanjye ndi imwe muri zo. Nukuvuga ko kuri ho mucini nabonye barakwise n'Imana y'abamotari. For sure. Nukuvuga ko Burarirwa yabashyizeho towa inywa ariko mu rugero. Hanyuma utware. Oya. Tunywerese bro. Tunywerese ariko gutwara no. Okay, mugihe wanywe mbese ubwo ugatwara. Reka tube seriye babwiraho gato. Nukuvuga ikintu kijyanye no mu gutwara kwanjye. Ndi umumotari tu. Ngendi na proud y'akazi kanjye. Muri fone ye witwa motari. Motari. Ngakomeza umbwira. Kuri motari yawe. Ikintu gihari. Nukuvuga ngendi motari wemewe no official n'amajire n'ibiki byose ndabifite n'ibyangombwa byose n'amakaske bro. Ufite kaske z'abakiriya zisa neza? Nagira kaske imwe aho ngaho wangu. Najye mereza kaske kamwe ubundi mbanze biye. Yendi motari man. Sibyo? Uziko nta mikino ufite se ko kuri seri? Ndi seri kandi kanunze man. Kazi karanu. Usubira kanya ko kujya studio ryari? Studio man ibintu byose rega no kubifatanya. Nose uyifite umugore ntago umubonera umwanya. Uyu niwe mugore wanjye. Wagwan.
Motari wallahi. ye baririmba batemuze mufata kabike faster location inka nirabera turapurika paka tondo mu gitondo ni sazati bisobanuye ko umuntu wamaze gufata location uhita umugeza aho agiye nta stress. ikintu kiba gihari iyo mubwiye ati fata kabike faster ahita aza kukureba location naho ugiye tribo ibira haba agiye akapurika aho abagiye bikageza tondo aho abagiye sibyo. Let's go. Wow. Rero man ibintu ni wanene ntihakagira umuntu uzana imikino mu kazi ni kazi petit. Uyu niwe mumotari wa mbere professional motari. Ako man ufite n'amakasike meza abantu mu muhakazi anakora amadelivery. Bibutsa yuko delivery ndazikora neza cyane. Nubundi abamotari man ndiko nari kwigarura industry. Mitsutsu yari motari. None Mitsutsu no comedian. None nawe uje muri hip hop uri umumotari. Mu njyewe undi nta nubwo ari hip hop ariko ndirimba drill. Iyi ni drill mba ndimo ndatama. Uririmba drill. Drill pro. Ufite akaboro ko kudusoreza ubundi tukaganira mu buzima busanzwe tunagusezera ubundi abanyarwanda bakatubwira ngo mu mugarure ubundi tukugarurire noneho ubatemo. Akaboro ngiye kubatamo bayita ingoma yanjye bayita chocolate niyo ngiye kubatamo. Chocolate. Yes. Ubu vibe ni choco. Turakesha gatondo. Twitamo na Lika. Choco. Choco. Imiyo number. Choco. Let me taste your sugar. Choco. Kupita mapiano. Willy la chocolat. Chocolat. Ibi byana ndabona ari chocolat birarenze kurusha ibi diaspora birirwiti kurusha na bya nyina ibi vibe biraza no kunsaza ibi choko byo birankoroza bigatuma numva mu mutwe biri kuncokoza reka twirira ubuzima twirira chocolate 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 neza ukaruka kavuga iki gasubwiye shokora ntago bufata iyo ni shokora muri ku man n'umugenge ndebye n'ukuntu ari ku playing acting muri nuze so kunda ibi byana ndabona ari shokora birarenze kurusha ibi diaspora birirwiti kurusha na bya nyina ibi vibe biraza no kunsaza ibicoko byo birankoroza bigatuma numva mu mutwe biri kuncokoza ibicoko ni ibicoko bigukoroza ewe urumva ushaka ubusesenguzi kuri chocolate ibicoko no sinago buri yimaze kurya gashokora ntago bori zigusigara mu kazi ntago bumva ukuntu hari utuntu bugenda wihandura mu menyo ukuntu rero ikiganiro cy'uyu munsi kiri so read sibyo I'm read noneho man Judango ndishuwa kuzamugarura hano rero Judango bwira abanyarwanda haboro basanga boro zawe unababwira gukora subscribe kuri Oze King TV show mpaka last. Oze King paka last. Oze King TV show mpaka last. Okay. Wabyivugiye. Yabivuga. Vuga ngo Oze King TV show mpaka last. Oze King TV show mpaka last. Oze King TV paka last. Oze King TV show mpaka last. Oze King paka last. Oze King TV paka last. Oze King TV. Wait, man. Oze King TV show mpaka last. Oze King show mpaka last. Oze King TV show mpaka last. Ibintu nakagaruka wagwana. Akumeze neza. Abantu mwamwishimiye ubutaha mubwire ngo mugarure. Rero mbabwira yuko umuntu wese ufite impano, umuntu wese ushaka kugaragaza ibyuzi, umuntu wese ushaka kugaragaza impano ye, duhamagare kuri ya nimero 0788655713. Oze King TV tugaragaza impano yawe. Street talent
ni ibintu ni wagwani Wagwan. basezere ubu vibe ni choko basezele ubu vibe ni choko ndi gusezera abantu banjye ndabizi ubu vibe ni choko ubu vibe ni ni choko sawa murakoze keep it up